Defa ni neza se ntago ari neza abaye iki wimbaza ubusajajwe ikikuzanye ndi kwihuta umva reka tugane ku ngingo n'undi nanjye nihutaga nari nje kubwira ko wanteye inda ngo habaye iki icyo utumva se ni iki namubwire rero ikintu buri utaruzi yenda imbwa urumva rero muri make wariwe n'imbwa ariwe n'imbwa kandi imbwa itagera na sebuja ari ahantu wansanze burandacumbitse nari umukozi wo mu rugo nabo banyirukanye nuko ye ubwo indezo zayikura ku murenge aza ku isi deni nkasubira mu ijoro utwita inda Yesu utwita inda ya Yesu yari gutera ryari ubu utwita inda ya Yesu yego murabyara se oya ntabwo ndabyara kuko igihe cyo kubyara nikiragera njya ku mba mu ijoro niho mba numva merewe neza hanyuma mu gihe runaka naza gusura abantu bo ku isi igihe cyo kubyara gusa kirenda kugera yego none se ariko ntabwo nzabyarira ku isi uzabyarira he nzabyarira ikibeho aha Burundi kuri airport ndimo ndareba ayo makontineri yari yasigaye inyuma abiri uri ku kibuga cy'indege none mite muri cyo bita transfer money from Rwanda to Korea nese transfer iramara iminota ingahe mu kanya gato ndaza kubanije ubu ndi mu kibuga cy'indege ubu mfite breakfast y'amafaranga mu ntoki kandi n'amadolari biraza kutugora ndimo ndabona n'amakontineri ku ruhande rwanjye ubuzima bwitwa gute kwanza mu gifaransa ubuzima biba byanze no kubyapa mini sante urugero ibintu byo kutubaha abakuyobora bande kunshogoza hano yaterabwoba ryawe bitangiye kuzana muri iki gitondo kuri njye bayiterabwoba ko bugiye none se guhaye umuntu uguje muza gutese nihera ubutumwa yaterabwoba rero gajya ngo navuga mfite imbunda icyo atakubwiye tumaze kubana hari amategeko ugomba kubigenderaho yanjye icyambere ntabwo wemerewe kuzana abantu bene wanyu mu rugo rwacu reka wenda ngwite urugo rwacu kuko ngira ngo mwabivuganye ikindi gusohoka mu nzu hari aho ugiye birumvikana ugomba kubanza kumenyesha ikindi ntugomba kuzajya unasohoka wambaye uko mbona wambaye gutya kame mugomba kuba umuntu w'umugabo ukajya wambara imyenda y'imisirimu myiza nk'umuntu ufite umugore ariko nzajya guha n'umushahara buri kwezi 500 ibyo yabikubwiye ndakeka urumva ibyo byari kikubangamiye kirimo ikibazo nari mfite kuri ibyo mbona umeze nk'ufite amakari ntuzatsinda mu nduri ntuzajya unankubita no ntabwo ndwana ipfa kubahiriza ibyo twavuganye gusa nta kindi kibazo twagirana ngire n'ingumi n'imutazamo nta kibazo ibindi byo nzabishobora ndi umuntu mukuru wubahirije ibyo nakubwiye nta kuzana abantu akajagari mu nzu yacu nta gusohoka utambwiye aho ugiye nta gusohoka wambaye uko wambaye gutya ngira ngo ugomba kubihindura nta kindi kintu twapfa
Randizi nyuko kabuno kanyuko urigerereza umusore wakoze umuhogo ndarapo ncururiza togo muzika nayitangiye ucyonka nyuko urumva nyuko n'ikindi gihe njya nguhaye gasopo uracikira heko nakugose ku mirongo yawe nk'iyo yagoswe waje mu muziki barakuroze reka pirate umva oje gukoroze ninjye ndapujya utuzi dakotora mu bafana bawe wishe mu nkoko. A few moments later. Yamwumvise cyangwa asubiremo? Yabyumvise. Yikwiza asubiramo ajya kuvuna abantu. Ya masegonda 30 yawe. Umuziki urashaka kuwinjiramo kandi urasabwa kugira ikinyabupfura n'utagira ikinyabupfura muri wowe nshuti urajya induba. Ibyo ukora byose na kintu na kimwe uko discipline utangiye gutukana kuri televiziyo abantu bose bakureba utangiye kumaza faka kandi jitafurye nabo nyanyukana na nzovu ndetse n'amande abo bose namwe urya utukana ese ibintu utangiye kwinjiramo wa mwana we urimo no gusebyana yeba urugero ba diplomate ndetse n'abandi bose nabwo bajya batukana utangiye gutukana kano kandi turana n'amenyo. Uwini. Ese nagusise? Jesus Christ. Seri gizi. Ijeri. Ubwato rero nabwo. Ubwato nubwo mfite ibibazo. Ni vibre. Ni vibre. Kibazo moteri meze nabi. Yakiye finali yo Barca. Navuze mu kiganiro avuze ni Barcelona uko byagenda kose bagera finali. A few moments later. 3-3 Barca yirandisha. Umupira akanyanga mu mutaranda. Nyifatisha indaya kugira ngo nze kwiyungura ubwenge mu gitondo. Yo wahaze nusambane ntago ba wanyweye. Uba wishe inyota. Ni bamwe mu baturage bo murenge wa Kanama w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'ikibazo cy'inzoga z'inkorano ngo zikomeje kugaragara mu bice bitandukanye by'umurenge, bakavuga ko ngo bamaze kuzinywaho ngo usanga basa n'abamaze gutakaza ubwenge. Yo nasomye agacupa natunoza ngingo n'utugorora ngingo bamfite. Mbese numva n'amaraso yanjye na santima afite. Iyo bimeze ute? Yo mvashe inda nimfate n'agacupa na santima bamfite. Nameze nk'umuntu wapfuye uri muri serekeye. Ariko yo nzoma agacupa inda iri hariya kagacupa karananira inda yanga yiyegamiza. Ngakabwira ati sheri egera hino ducerembane turebe ko umugumeze. Ngamucerembana mu birahuri ku nyanja z'ibirahuri mu maboko arambuye hose tukagerana. Shawari hose yarapfuye. gutsa ko ambara igikoresho cy'akazi ntabwo uri Vinicius. Inyogosho yawe kugutandukanya na Vini biba bingoye rwose. Hirame kuteri menye uwo turi kumusaho. Rero naje gusanga soro kiyogoshesha cya ageze mu myaka yajya gufatirwa irembo mwoka bya ubuzahinguka eko. Rero icyo kintu cyo naringiye kukwibutsa. Fadi yagize gutya ku cyumweru anyoherereza video. Arambwira ati video uye Gicumbi. Ese uwo mugore baguhatira
umunsi yagusabiye umusada w'urugo Benjamin azagufasha. Sada umeze gute se? Arega ntitugushingira ntago tuzaterera iyo tuzanagukurikirana. Ke turi bakuru bawe. Wigigira ubwoba nasobora ari kibazo dufite. Bikagutera ubwoba nibona nta kibazo mfite ukabona Fuad nta kibazo afite. Rwose ukwiguta kandi nitugushingira ngo tuzagutererana kuko uzaba uri muto kuri twe. Hari byinshi tuzaba tugukurikirana tukwigisha. Gusa impungenge mfite. Muzanyigisha se no gutera akabariro. Oya ibyo ntago bikureba. Iki impungenge mfite ni zimwe. Ntibindeba gute kandi ese uzahinguka he ni inyogosho. Nimbise cyaca koreka mugizwe utanga ikizere gike mu buzima ubu ntacyo rwose. Ubu nakizeredizo kurenza wowe. Reka da impamo ya Mungu. Kubera iki? Ibidizo uko nabayogosha. Ariko nawe wahinguka he? Wese wogosha ute? Nawe nyine gereranya urebe. Ariko umuntu kuyogosha uko bitewe n'umutwe. Nasuru buhanu yogo ukuntu yogoshe reka tubaza abantu. Katubaze wenda nk'abasore bafite bashiki babo bakurikira cyangwa babakurikira ahingutse nkanasira ahingutse aza kuba mwamu inyogosho biterwa nuko umutwe wawe uremye. Ntago uyogoshesha bite nka Edizi inyogosho ni yayogoshesha kubera ese watermelon wayogosha bishoboka. Mwamumuha ameze y'inyogosho akinyogosho nimbi bayita bogi de kuyogwa. Reka bakubwiza uko ijya nta kintu rwongera kuvuga. Reka bakubwiza uko nasine muzima cyane yogoshwa ko bita stamina ni bandi pe ni bandi akanyanga mu mutaranda magura kadri papa we ibaza umwana aratashye uri se yambaye ipantaro yimanuye aragaragaza bogisa yiwe uyu umwana koko no buretse gato inzovu hari n'umwana ugira gutemwe tuvuge nditwa yiga primary wenda senior 6 ya aje wenda aje gukora secondaire senior 6 yitwa yiga primary senior 6 nago bihuye se tabe ni ryiza rituma uvuga icyongereza n'igifaransa ngiye Yourself a season.